Umubwiriza igice cya 9 umurongo wa 10 haratubwira ngo umurimo wawe wose werekejeho amaboko yawe uwukorane umwete kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo nta n'imigambi uzahabona haba no kumenya cyangwa ubwenge. Mu cyumweru gishize hari umunsi nabyutse numva ntameze neza mu masaha ya mu gitondo, mba umwanya muto kuri telefone ariko ntarayivaho mfatwa n'umutwe w'uruhande rumwe rw'iburyo urambabaza cyane ngeraho numva ntagishoboye kuvuga no gukurikira ibyo umuntu twavuganaga yambwiraga, ariko nawe aza kunsezera aragopa. Bitewe n'uko niyumvaga nafashe umwanzuro wo kuba ndyamyeho gatoya kugira ngo mbanze mererwe neza. Mu gihe cy'iminota 30 neretswe umuntu wari waje mu nzu mu buryo ntamenye, yambaye imyenda y'umukara hose, mu maso he hatagaragara. Nitegereje mbona hari ibyo yari yaje gukora ariko ntamenye, keretse gusa kugendera mu cyerekezo yatungutsemo. Ni ahari ububiko bw'insinga z'amashanyarazi na gazi. Ubwo nagendaga musanga ngira ngo mubaze uwo ari we igihe yaziye n'ikimugenza, yahise yerekera mu gikoni yihuse. Hari umuryango ugana mu rugo inyuma. Areba mu idirishya mu ijwi nk'iry'abagabo avuga izina rya karitsiye yarimo inkongi y'umuriro. Ngize ngo negera aho yari ahagaze ndebe, kubera ko nta makuru nari numvishe avuga iby'iyo nkongi y'umuriro. Yahise akura y'amaso ayerekeza hamwe yari avuye. Uwo mwanya mpita numva ikintu giturikana imbaraga nyinshi muri cya cyerekezo yari yavuyemo cyarimo ububiko bw'insinga. Ubwo icyo kintu cyaturikaga nabonye mpagararanye n'umuntu w'umusore nawe ntamenye uko yageze aho, gusa murebye mu maso mbona ndamuzi. Yaramfashe mu biganza nkomeje antumbereye mu maso ariko atavuga. Muri uwo mwanya icyo kintu cyaturitse nahise numva impinduka idasanzwe muri njyewe, cika intege mu mubiri, ntangira kumanuka hasi buhoro buhoro, bya biganza ariko birankomeza, ariko nkumva umwuka ugenda ugabanuka. Muri njyewe numvaga ko ndi gupfa, ibyanjye biri kurangira. Mu masegonda ya nyuma numvishe nshaka gusengana n'uwo muntu wari umfashe mu biganza, ariko birananira. Nshaka kugira amagambo mubwira kandi ngo mutume, ariko sinabasha gusohora ijambo na rimwe bitewe n'uko umwuka wari uri kumbana muke. Kutabasha gusengana nawe, kutagira ijambo mbasha kumubwira byanteye umubabaro ntashobora gusobanura. Numvaga ntiteguye gupfa kuko numvaga njyanye umwenda w'ibintu ntakoze n'amagambo ntabashije kuvuga ku gihe. Ntaragera hasi ngo ndambarare umwuka unshiremo kuko yari akimfashe mu biganza nkomeje, mfite ubwoba bwo gupfa, nashigukiye hejuru nkangurwa no kwikanga. Nongeye kunezezwa no kubona umucyo nyuma y'umwijima nari mazemo akanya gato. Ubwoba no gushoberwa nshima Imana. Muri uwo mwanya neguye Bibiliya kuko yarindi iruhande, nibutswe amagambo ari muri Zaburi y'115 umurongo wa 16 na 18 ngo ijuru ni iry'Uwiteka ariko isi yayihaye abantu. Abapfuye ntibashima Uwiteka cyangwa abamanuka bajya ahacecekerwa, ariko twebweho tuzajya duhimbaza Uwiteka uhereye none ukageza iteka ryose. Haleluya, amen. Mbona kandi Zaburi y'118 umurongo wa 17, uwa 6 na 17 ngo ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru, ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari. Sinzapfa ahubwo nzarama ntekerereza abantu imirimo Uwiteka yakoze. Amen. Uwiteka Imana ntizakunda ko abana bayo bakurwa mu mubiri badasohoje umurimo yabahamagariye. Ikindi kandi umukiranutsi ntabwo apfa ahubwo arasinzira. Icyampa ngo twese abana b'Imana duharanire guhora dukiranukira Imana yacu. Nshuti bene data, urupfu ruri mu nzu, urupfu ruri hose tugenda.
Satani afite uburakari bwinshi kandi Imana ibasha kumwemerera kugira abo yica nk'uko yemeye ko Yohana Umubatiza acibwa igihanga, Sitefano aterwa amabuye kugeza apfuye n'abandi batandukanye. Mbese twiteguye gute ruramutse rudutunguye? Ntabwo ruje gutwara abantu bose, ahubwo hari abo ruje rushaka. Ashobora kuba njyewe cyangwa wowe. Mbese twiteguye dute? Dukwiye guhora twiteguye kuko tutazi umunsi n'isaha rwadutwariraho. Ubu duhumeka ni igihe cyo gukora ibyo dusabwa. Mu kanya kaza kuza si ahacu, ejo si ahacu. Uyu mwanya dufite wa nonaha ni wo wacu kuko ari wo dufite. Igihe Imana ikidutije umwuka duhumeka, twirinde kwidamararira ngo twishimire ibinezeza by'ibyaha. Twirinde gupfusha igihe ubusa kuko ari ingenzi. Twibuke kandi tuzirikane ko hariho benshi bapfuye, twebwe turasigara kandi tutabarushaga gukiranuka, ahubwo kuko ari impuhwe z'Imana zikitubeshejeho. Twihane ibyaha byacu byose, twikiranure n'abo dufitanye ibibazo cyangwa amakimbirane, twiyambura urwango, twambara urukundo, twikureho iminwa ivuga ibinyoma, dushyire ingo zacu kuri gahunda, twubake igicaniro cy'amasengesho, tugire umwanya wo gusabana n'abo mu rugo, umwanya wo kwishimira imigisha Imana yaduhaye, dukore imirimo yo gukiranuka, tumenyeshe bagenzi bacu urukundo rw'Imana rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Tubwire abakiyobagurika ko Yesu akiza. Tuburire abantu ko isi iri hafi kugera ku musozo wayo. Ibyo umuntu aruhira byose bifite iherezo, kubera ko wa mugabo akimara kuvuga iby'inkongi y'umuriro, nibwiraga kureba niba ari ukuri koko, ubundi ntatindiganije ngafata ibyangombwa ngasohoka, ariko sinabyibutse igihe nari gusamba. Tubwire abantu kandi ko umunezero w'isi ari uw'igihe gito, nuko tubahugurire gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, kuko ibindi byose tubihabwa tuzabihabwa nk'inyongera. Bamwe tubibutse, abandi tubamenyeshe ko Yesu ari hafi kuza gukura abakiranutsi mu isi, muri iyi si y'ibyaha, akabajyana aho yateguye amazu meza, ngo twese duharanire kuzamusanganira ubwo azaba aje kuzabana nawe mu mazu meza yaduteguriye. Umurimo wawe wose werekejeho amaboko mwene data, uwukorana umwete, kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo, nta migambi uzahabona, haba no kumenya cyangwa ubwenge, niko Salomo yavuze. Abagihumeka twese dushima Imana kubw'impano nziza yo guhumeka yaduhaye, nuko twirinde gupfusha igihe cyacu ubusa, tugikoreshe neza.